5분 후 이 두길이라. 이비해 비코메레 우고 공가추 니어트 인사
turinda nta yindi duhanze amaso nta yindi twizeye uretse Imana ya Israheli haleluya izaturinda amajyana amaso twese tubisubiremo Imana yabanye n'abasogokuruza Imana yabanye n'abasogokuru Imana yabanye n'ababyeyi bacu Imana yaberaga Isiraheli inkingi y'igucu ku manywa nijoro ikababera inkingi y'umuriro ngo bakagenda ikabereka inzira banyuramo ijambo ry'Imana riratubwira ngo uko yahoze ni kwiri ninakwizahora Imana yarinze Isiraheli natwe izaturinda izadukura mu kaga turimo izakura ubwoko bwacu akaga burimo ibyo twembwe tudashobora ibyo abakomeye badashobora ibyo UN zidashobora ibyo ibihugu bikomeye bidashobora Imana ya Isiraheli irabishoboye iza turinda majyana amaza none no mu bihe bita iza turinda turinda majyana reka tuyizamburire amaboko muke tuve ngo niza turinda none cyubiriho uretse iyo mana gusa n'ibyiringiro byacu biriho ijambo ry'Imana riravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni ngutabashika kunyeganyega uhora uhamye iteka ryose ibyiringiro byacu biri kuri Yesu Oh, need a cozy son. Need a cozy son. Thank you.
Y we, una cosa
watembesha amazi gucinzira aho zitari ibyari misozi ubigira matawa ibikomeye urabyorosha
baza ndakamamaza umahanga yose umahanga yose tukije wankoreye ubwito wankoreye namwe wange ndashobora kwibagirwa ndagukunda mwami yesu ndagukunda dufatanye kwiririmba ndagukorera Akirindirimo, Akirindirimo,
ubashimeshe